Run. Nta kibazo, tukaba tuje kumusura nyine nk'abashyitsi. Oya, bamwe tubatinze kumuzana, haracyaza n'abandi, uraza kumuzana. None se sha, reka nkubaze, harya bimeze gute kumbona nicaye mwa mwana cyane hamwe rero bimeze bite? Aba yabuze umwanya ngo afite n'akazi kenshi. Eh, harya sahi reka nari mba nanibagiwe. Yabuze akazi rwose aba afite. Tugiye kuza turi benshi gatatu tuje no kumusura. Dumva undi muntu urimo urakomanga, mufunguriye uwo muntu urimo urakomanga. God have mercy upon us. Mudugudu ari he? Ibyo ntabwo abimbwira, ariko ntabwo biri bwakunda, ntabwo byakunda, ntabwo byakunda. Ingurube yanjye yaranahakaga, naremeye nyigurisha ariko ye. You get it? Ibikona. If you don't get it, forget about it. Make. I don't want peace. Ibyo n'ibindi bizima ni uko ingurube yanjye ari buyimere. Kare kare kare. Abana kare. bacu bajya mu mirire mibi ihungabana kubera iki? Mwagiye mwinjira wari umuryango udafunguye, note bihore bazaza binjiza, bihore bazaza. Nari ndimo ndabidura yose hariya hirya kwa Mukakanyenzi. Ndemeye nyivamo, ndashaka ingurube yanjye yarahakaga, ntabwo byakunda. Mbese umva akagiye ukazamagarira hafi gatoya, ariko Let nibagiwe the poor Karori. breathe. Karori we! Karori! Don't Baragushaka! suffocate them. A town hall different Komera sha. from Balaglu. Komera nk'urwaye. Olaba. Byagenda. Ibi urumva. Uhagaze hariya. Ngiye kurega none umunani hari abantu benshi, bigenze gute? Nibyo twajemo hano kwa Mwaje kurega namwe? Iyo si ko turirimba. Murajye mubanirira ingurube. Yari kuri none. Twe twahaciwe, twe twaciwe, duceceke duceceke. Turebere haje sha. Haji bisaba yuko tumutwara gakeya. Haji ntabwo ari muri mutekano, umutekano Nawe we. ujugunye iki kintu nta kigo usanga rugarakeke. Ah, muraho neza abashyitsi beza. Ariko umusilamu haji. Wala mutoba amapakari. Nawe uziga. Mumeze mutera. Katugusuye. Ko mugendereye muri benshi. Reka nshaka boge mbumve. Haje narakubuze. Byagenze gute? Yewe. Niko karo. Hari ko mu kanya bwo gupfuma. Haje urazi. Uretse. Kwemera n'ibyo byoga karame. Hano uzi ko ariko haje. Nyine nanjye nakubuze. Tuza wasi. Ndabizi bitwa haje. Karori, ceceka. Gaho mumubwire abashyitsi beza. Rero haji benshi tumaze iminsi nyine twaraburanye. Umuntu afite imirimo myinshi yo Gusa gukora. nyine dufite ibibazo byinshi bigiye bitandukanye, kubera ko urebye uyu afite ikibazo, uyu afite ikibazo, uyu afite ikibazo, uyu afite ikibazo, nako ni benshi, urabibona. Uko byagenda kose ikibazo nta kuntu cyaburirwa igisubizo. Haji urabizi twamutoye rwose nka moto urabizi. Ndabizi mwangiriye icyizere, kandi nanjye nababwiye ko mbakora inshingano niyemeje kandi nkabikora neza. Ariko urebye kuko twabatoye rwose nk'abantu twatoye, baradutenguye. Kuko nzi ko ntako nagira. Reba. Abaturage hari uko nagira. Nyine. Ah, ishyamba ryanjye ntabwo mperutse kurisigira ngiyi. Turareba ibyo ari byo, ntacyo. Nukomeza umbwire. Haji, urebye ukuntu bimeze, urabona ntabwo wacu twateye umutekano ngo ni kazungu. Ibintu wamuhaye nta habe n'ikintu na kimwe twabonye. Ako se urimo uratera imfunguzo, urimo turagana nawe ugatanga imfunguzo. Uyu mwana wacu uzi ko Oya, tuza tuza, hano iyo umuntu ahaje aba agomba gutuza, mutuze. Nanjye Komeza. kuko bari ntangarugero. Maze ndapfukama. Komeza unyibwire. Igorata, urebye nyine njyewe naje mpagara nyine nk'aba bantu nyine abanyakajya nahageze bwa mbere mu mutekano. Nari ndi mu tuntu mu nzu ntabwo. Urabona za hene watanze n'inka ngo. Ngo zijye zidukamira, baduhe, tubone ibishingwe, tubone n'ayo mata. Yego, baraziriye. Banze. Umutekano Ni gute ukazungu. nohereza ibintu ngo bifashe abaturage? Ndakurahiye, nta muntu n'umwe yigeze ubona kuri iyo mfashanyo watanze. Ntibishoboka. How many times would they tell Uwo you ninde? Ni mu before you mukingurire. know that Nigeria is not for you? Mudugudu ntaganyira. Aba baturage se haji? Umutekano twaje. Salamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullah. Abaturage banjye se ko baje hano? Ubwo se nibaguha agatebe wicara, nibaguha agatebe wicara. They have Uyu left you. nguyu ni umutekano. Uretse Karori. Umutekano. Karori. Ariko muteka ko watinze kugera hano. Umutekano. Ikibazo cyanyu ntabwo nari nzi. Umutekano. Ngaho abaturage ko numvisha hari ibintu bagushinja? Abaturage? Ko nzi ko uretse gatoya naguze amatungo yo guha abaturage, uri kumva? Naguze ihene. Mudugudu, n'ingurube yacu wariye, utagiye ku utagiye wowe. Muteka, ugomba kutwishyura. Mutuze. Muteka yacu wariye, muteka, ugomba kutwishyura. Urabiduha, urabiduha. Muteka, ugomba kutwishyura, ntabwo wakira hose. Umva, mutuze hano twahaje. Ukaza ukicara sha. Tuza, tuza, ikibazo cyawe kirabonerwa igisubizo. Oya, mutekano yatuririye ingurube. Uretse gato Ntabwo mubaze. byakunda. Umwana wanjye asigaye ari kwishorokora. Uretse gato, uretse gato. Nanjye mama yari hano. Uretse niko umutekano, ko nzi ko nagwaye amatungo yo guha abaturage Yagatumye bikuye mu gutera. bukene. Yego rata. Naguhaye umukumbi w'ihene ngo ukirire abaturage, nguha inka yo guha runaka, hajya yitwa nde? Yitwa Mariceline. Marceline. Nayiguha ngo umushyire ijye Narayibonye. mukamira. Nayamaye, nayamaye. Nayibonye. None abaturage naguhaye ngo bashyire ayo matungo, dore ngabo. Ino mbwa se shanga Dore ngabo. None se byagenze? Wigeze urekura iki? Umutekano. Muteka? Ahubwo muteka utanye no kuzana imvogo. Mbwira. Reba Byagenze iteka. gute kugira ngo abaturage? Turatora abandi, turatora. Abaturage. Wowe umva, wowe wazanye n'abaturage bakarume, bihangane, ikibazo cyabo tucyumve tugikemure. Ubwo rero Ntabwo biri bwaze kuko. Kamvuge make. Ayisubiza ku Mureke, mwana. mureke bumve umutekano. Ikibazo cyanyu kirumvikana. Kirumvikana. Muceceke. Batubwire. Aba baturage bawe rero, nta muntu utarabonye icyo wampaye ngo umuhe. Bo bose banzindukiye iwanjye, urabona? Dore uyu nguyu yabonye. Uyu muntu ari Uyu yabonye. Nabonye, nayo. Uyu yabonye. Mana yanjye we. Wabonye arashaka n'ingurube cyangwa ingurube haje. Ubu ninde? Uyu nguyu. Iki ni igisabo. Sohoka cyangwa njyewe nze kugufunga. Umva, umutekano. Ingurube yanjye itagira waje uko bwago. Tuza, tuza, tuza. Haram, haramu, wahaje soni. Haji, n'akagurube kaba gakenewe ariko. Haje rero. N'akagurube kaba gakenewe. Ingurube yanjye yari itegetse abana 85, ariko mana. Urongera kuvuga haramu hano mu nzu iwanjye, ndatagusohora. Haje rero. Ibintu byanze kumvikana. Ba wicaye Ubwo hariya. rero reka nigende. Ba wicaye Ujya hariya. he? Ujya he? Ujya he? Wicaye hariya mu mwanya. Uyu muturage waje ahagarariye bagenzi be. Nimutwara. Batanga ikibazo ndagiye. Haje rero. Yego. Urebye niruka mu isibo ya 42. Ndayireba, ituye hariya mu cyamo, mu gacyamo hariya. Yego, urebye rero abaturage bari babageneye impano yo ku munsi irazavuga ati nta kuntu nanjye nka Haji ntabura gutanga iki impano kuri uriya Yego, mudugudu. kuri abaturage. None urebye rero Haji ukuntu Hari akabazo ndi gukemura, mu kanya gato ukuntu ndahita. Uretse gato ndaje. Ntabwo ibyo byose yigeze abiduha. Ay'umutekano. Natubwire nimba abyemera. Reka, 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 nayaguhe, nayaguhe, nayaguhe. Hari ikindi. Ndaje mu kanya, ndaje mu kanya. Nicyo kintu ngiye kumubabaza. Hagati tujye guteza iwe nimba yemera. Nicyo kintu ngiye kumubabariza. Nareka kuduteza. Turatwara. Kandi hagarukiye ngigire. Ahubwo se agira iki? Ngaho. Narivuge vuba zikareke kuduteza. Mutekano. Yego. Abaturage ngabo, ni gute dusize kuyobora abaturage? Njyewe mudugudu, njyewe haje nitanze amatungo runaka ngo abaturage babone uko babaho, ababone umwerera bawubone, abana barwaye bwaki bakire, mboherereza amatungo, nabahaye amahene. Kuki bose baza bakavuga ati deja, bakagaruka bakambwira bati amatungo niyo atugezeho? Haji, naguciye mu ijambo, naguciye mu ijambo. Ibyo dushaka kumenya, natubwiye nimba. Izo mpano waduhaye azaziduha twigere twe ntabwo dushaka. Nari ngiye kurasa ku Yeee, ntego nanjye. yewe rero Tubwire Haji. umutekano, tubwire, uremera kwishyura amatungo naguhaye ngo umere abaturage? Buriya ubwumvikane ni ikintu cya mbere. Cyane. Haji rero, buriya ko mubibona, aba baturage bose ni abanjye, nawe mu mudugudu wacu. Turabizi rwose. Aba baturage urabizi ko wampaye inka. Ndabizi, nabyibagirwa nanjye wabiguhaye? Uyu nguyu inka narayimuhaye, ahubwo niba yarayigurishije. Oya, ibyo si ngombwa ngo tubigire. Umva, Haji, Haji, nawe ihene, aba bose amahene Umva, bayahaye. Haji yareke kudutekereza aha ngaha, ntabwo turi twaje kumutekera imitwe, ntabwo twaje kumushinja. Aba Natubwire baturage nimba azabyemera azatwishyura. Kwishyura amatungo. Nanjye narayibonye, ntabwo naba nashaka. Yewe genda, umutekano si mwantoye munkunda. None ko Mwanoye umutekano mumbuze w'abaturage cyangwa ntabwo uyoboye. Twe tugukuze. Twari tugukuze. Umutekano tubyoroshye. Njye ndashaka kumva igisubizo cyawe. Uremera kwishyura amatungo? Ibyo ngibyo bikanze. Alo. Uretse. Yego mudugudu. Uretse mume mubwire ko ubuze. Halo, wihanganye, turi mu kanama kihutirwaga, wihanganye gato. Haji. Ngaho mbwiye, uremera kwishyura amatungo naguhaye? Wihutiza, dore amasaha yadufashe, nkeneye kujya gusara. None rero mbabwire, mwanjye mu mutekano wanyu twe bari bakwemereye iki? Inka. Wowe nawe. Ingowe. Tuzi. Oya, Karori wahaje. Yasinze rwose, mutwihanganire. Ye rero ndi umuntu w'umugabo, umuntu w'umugabo ntabwo nkunda amagambo. Hagize si ngombwa. Haji, ntabwo nakiteranya nawe. Haji. Umuntu wanjye urabizi. Haji, nshaka kunywa. Karori, sohoka. Urabona ariko Haji. Nshaka kunywa. Mumuturisha, uretse. Waji tuzi. Komeza umbwire, gasa ku ntego. Tukanumva. Aba baturage rero, uyu munsi turi zingahe, Haji, mbere? Uyu munsi 22 sha. 22, urakoze kuri. Aba baturage kuri 30 nzabaha. Abaturage mwe nimwishime, mudugudu. Ara abarinde. Abana.